Abwira ibyo byose aho ari uni gushantarari. Amagara Chantal, Chantal aramwitaba ati bite bya Monica ari ati Monica turi kumwe. Ndete wa muma ati hoya tuza azakwitabisha. Muzavuganisha. Noneho kwa gatandatu ejo musaza we aza kumuhamagara kuri telefone amubaza hari telefone ntiyayitaba makuru nakuru ariko niko ndi namize ntiyayitaba telefone ate yitabye yahise ahamagara uwo mucuti we yari yagiye gusura ati Monica ari aramubwira ati Monica arahari ariko nabashe kukwitaba ati turi kumwe uzamubonejo ejo niho uyu munsi yagombaga kumubona ndaho buhoro buhoro ariko nitwa Munyengango Gerard nta munezero dufite kubera ikibazo cy'umwana wacu wita Byimana twaga Byimana Monica Byimana Monica mbese muri makeya yiwe nari ndi mu rugo kuko dutuye mu giturage kiriye umwana we yabaga hano mu mujyi mu Byimana nuru nko masaa cyenda z'ijoro niho bampamagaye bambwira ngo umuhungu wanjye niwe mpamagaye witwa Sibaniyo Claude ambwira ati witwa Monica arapfuye ese bite ati natwe ntabwo tubizi ati inkuru tuyimenya aka kanya ati ntabwo turamenya ikintu kimwishe nuko nta kindi nakoze nahise mbyuka njya kureba mukuru wanjye hari kuko turaturanye nawe inkuru atarayimenya kuko batinze kubimubwira kuko bangaga kubimubwira ngo adahita ahamuka gukura umukobwa n'umukobwa wanjye ndetse wabo njyewe noneho umukuru wanjye ngo nahise mbyuka njya kumureba ndamubaza ndetse wigeze umenya iyi nkuru numvise ati ntabwo nigeze ndabimenya kuko yari afite ndamubaza telefone yawe sirimo umuriro ati umuriro urimo ariko ntabwo bampamagaye nuko ndabimusobanurira ndababwira nimaze kumva ko Monica apfuye ariko kugeza ubu ntabwo ndamenya ikimwishe nuko nahise mbaza umukecuru we ko yari ararambye ati Monica ati musibe ejo ejo bundi kuba turi kumwe ati kubera ko nari ngiye kwa muganga mu Byimana ngiye kwivuza ati njya no kumusura ati ntindayo ati turavugana ati nejo yarampamagaye ati kuko hari ibintu nari namwohereje ati ampamagara nshimira ko ibyo bintu yabishyikiriye ariko ari muzima hari ikindi kibazo wari usanzwe umuzi wenda muri iyo minsi yari afite gishobora kuba kijyanye n'uburwayi cyatuma habaho nta kibazo yari afite yarwaraga bisanzwe nk'uko n'ubu ntatwe dusanzwe turwara tukajya kwa muganga ariko ntabwo yarwara umugabo ngo tuvuge ngo yarahezi kuko ntiyajyaga ariko akazi yishaga ariko akazi yakajyagaho ntiyigeze avuga ngo yananiwe kujya ku kazi ngo tuvuge tuti ntiyarwara yashobora kuba yatuma yahita apfa mu makuru nge numvise kandi nanabonye afite mugenzi w'inshuti ye nawe wigishaga hariya ku mashuri hano kubabikira yene narudira noneho yagiye yari yagiye agiye kumusura ngo kuwa gatanu ageze iriro amayo noneho kuwa gatandatu ejo musaza we aza kumuhamagara kuri telefone amubaza ahari telefone ntiyayitaba makuru nakuru ariko niko ndi namize ntiyayitaba telefone ate yitabye yahise ahamagara uwo mucuti we yari yagiye gusura ati
Monika rihe aramubwira ati Monika arahari ko nabaje kukwitaba ati turi kumwe uzamubonejo ejo ni uyu munsi yagombaga kumubona bamuhamagaye ejo ntiyabasha kwitaba ahitaba uwo yagiye gusura aba ari we usobanura ko ahari ariko azaboneka ejo uwo mucuti we nari musanzwe w'umuzi bagenderaniraga byabimeze bite njyana inshuti njyana inshuti mu makuru urangiye kubera guha ibintu by'abana n'iki bwo kuba babanye kuko baraturanye umwe aratuye ni hafi ye kandi banagira umwe umwarimu ndarundi babanaga pe nicyo kintu cyatuyobeye rwose mu by'ukuri yagiye ari muzima kumubona twamubonye yapfuye nta kintu tuzi yaba yazize kugira ngo bamujyane hariya kwa muganga nicyo twagira ngo tumenye mbese nubwo twari twicaye hano twari dutegereje imodoka yagiye ngo baze kuduha igisubizo bakuye hariya nibwo bitwaye turanga tube kuko dutaha mu giturage ariko tuvuga tugende tumenye amakuru ese tumenye amatangazo dutanga ejo niba twamubonye tukamutabariza ubundi buzima busanzwe wenda bwa Monika yabanaga gute n'abantu wenda hari uburyo hagati nubwo yari agiye gusura inshuti hari ukuntu yari ashobora kugira inshuti ariko atari asanzwe yitwa neza ubundi ubushuti bwa Monika mu bandi byari bimeze bityo byatuma nibura abantu bashobora kuvuga ati bishoboka ko byagenze gute ngiwe rero mu buzima bwe ni umwana wacu ngende si wabo ntawe twigeze tujya ko hari umubyeyi turamurera turamukuza ariga ararangiza abana n'abandi abona akazi aho yigishaga ku mashuri abantu bose yabanaga nabo neza abo barimo bakorana nta n'umwe twumvaga avuga ngo Monika afite ikibazo iki n'iki ntacyo ku buryo abantu bose ndetse byabateye n'ikibazo benshi bagiye bahamagara bati ese urwo rupfu rwe rwaje rute byigenze bite se yararwaye tutereka data mbese muri make byabaye nk'ibintu twaguye mu nganigani mbese dekada ntayo nta n'igicurane ntayo ni ukuvuga ngo gusa twamaze kubyumva twese bibanza no kudutunga ibintu ntitubyumva ese ibyo bintu uwo muntu apfuye ate bigenze mbese mu by'ukuri natwe twaje tuje mu gitondo tutabyemera ese umuntu ararwara ntibanavuga bati yarwaye n'igicurane nibura tuvuge tuti nibura yari yakirwaye ariko akaba ariyo nsirire ntago rero ibyo bintu ntabwo byabayeho muraho nitwa Muhire Germain twafashije umuvandimwe wacu twa Imana Monika urupfu rwa Monika warumenye gute bamagaye amasaha cyenda bambwira ko Monika apfuye ubwo rero rurantungura cyane kuko Monika tuzi ko nari nzi ko nta kibazo na kimwe afite Monika ni mukuru wanjye kuko adata wacu babwiye ko aguye hehe bigenze bituma guhamagaye uwamuhamagaye yambwiye yuko bamubwiye ko Monika apfuye kandi kaguye ku muturanyi we bajyaga bagendana witwa Chantari wigisha muri Notre Dame de Lourdes Monika yaherukaga nko kuvugisha ryari nka Monika aheruka kuvugana kwa kane nimugoroba mu masaha moya ansuhuza mbaza uko meze mubwira ko nta kibazo meze neza ati muri covid mu bwo mumeze gute ntitumeze neza aranambwira ati mujye tujye duhamagarana tubazanye abantu amakuru ko bameze yarampamagaye cyane rwose tuganira umwanya munini arambwira ngo nawe ameze neza nta kibazo ndetse anambaza uko abana bari kwiga mu rugo mubwira ko ari kwigira mu rugo arambwira ati kuko afite umwana w'imyaka icumi arambwira ati nawe wanjye arimo kwiga ati nta kibazo afite turarebera no kuri televiziyo nuko nyine twaganiriye ariko ngeze aho yaguye namenya amakuru y'uko ngo ya mu masaha 2:00 ngo yabwiye umwana we
namanuka ajya kwa musaza we batuye hano mu isantere mu Byimana, nawe niho atuye na musaza we niho atuye nawe acururiza, najya mu rugo Chantal aramushaka. Ubwo rero umwana ajya kwa musaza, ubwo nubwo yagiye kwa nyirarume nyine, hanyuma undi agenda asanga Chantal wavugaga kwa mushaka. Ubwo Chantal ntago barekuranye, yaraharaye na wa mwana arara kwa nyirarume. Hanyuma ku munsi wo kwa gatandatu, ubwo yagiye kwa gatanu umugoroba nyine mu masaha mbiri niko bambwiye, saa mbiri n'iminota, hanyuma araharara umunsi urira, ndetse umusaza wagira impungenge aravuga ati ko ntabonye mushiki wanjye n'umwana akaba akiri aha biti. Urumva yari ari mu rugo rwe na musaza wari mu rwe rugo. Noneho rero ahita agira ikibazo cyo kumuhamagara, amuhamagaye telefone ngo ntiyacamo inshuro zigera muri eshatu. Aravuga ati byose aho ari ubu niho Chantal ari, ahamagara Chantal. Chantal aramwitaba ati bite bya Monica ari he? Ati Monica turi kumwe. Undi ati wamuma? Ati hoya azakwitaba ejo, muzavugana ejo. Kuko yaratubazi ko Chantal bagendana, kandi akumva amubwiye ngo bazavugana ejo, kandi akambwira ko bari kumwe, yahise yumva nta kibazo ngo arabyihorera ari mu masambiri. Gusa icyadutunguye ni uko twagiye kumva tukumva ngo yagiye gushaka undi muntu, hari umugabo hariya ugiye utwara abantu kwa muganga n'icyo ufite taxi voiture, ajya kumubwira yuko Monica arembye. Hanyuma rero araza umutaxi ufite mutaxi nini ahageze ati mfasha tumuteru. Ndati se ntiyigenza? Ati hoya ntabwo yigenza. Ahageze asanga ambwira ati ko mumumagaye kandi umuntu yapfuye, asanga yapfuye. Ubu rero umutaxi meni niwe waduhamagaye twebwe, utabarije atubwira ati uvane umwana yitabye Imana kuko turaziranye dutuye tugendana igihe cyose, tugenda twiruka rero dusanga byagenze gutyo. Ni ukuvuga ngo Chantal ntabwo yigeze ababwira ko yitabye Imana, ahubwo yamubwiraga Chantal ntabwo nta makuru yaduhaye y'abana telefone zacu zose ntabwo yigeze aduha amakuru ngo atubwire ati umuvandimwe wanyu yagize ikibazo, ashobora no kuremba birashoboka, wenda ashobora no gufatwa n'injuro byose birashoboka, ariko ntiyigeze atubwira ati umuntu wanyu ararwaye. Hanyuma taxi man niwe waduhamagaye, yabahamagaye yamutwaye cyangwa oya? Ntabwo ageze amukoraho, yahageze akihagera neza abona yashizemo umwuka, ambwira ati ko umuntu yapfuye muragira ngo mujyane hehe, abandi bati mutware tubizi. Nuko rero natwe twitabaza duhamagara abavandimwe, twitabaza n'ubuyobozi ngo budufashe dusobanukirwe neza umuntu wacu icyo yazize cyane ko atararwaye. Hanyuma Monica yari ari mu kigero cy'imyaka ingahe? Imyaka ndumva ari 47. N'umwana ungana gute? Imyaka icumi. Imyaka icumi. Yarafite umutware se? Oya, nawe yarafite n'umwana yabyaranye nyine aramurera, mubera umubyeyi gutyo. Nta mutware yari afite, yari mu rugo rwe n'umwana we. Se w'umwana aravugwa ariko ntabwo yigeze amwemera ku buryo twabyemeza, kuko aravugwa gusa naho ari twumva bahavuga, ariko ntabwo yigeze azi iwacu ngo tumubone mu muryango wacu. Twakiriye umwana wacu nyine mu buryo umuntu yatatuye umwana we natwe urirerera. Hanyuma Chantal weho wari umuzi se? Chantal ndamuzi. Umuzima musanzwe waba umuzi ute? Yenda ku buryo umuntu yavuga ati ayo makenga yo kuba atarahamagaye umuryango wa Monica agahamagara agenda kuri taxi man, Chantal waba umuzi ute? Umva Chantal nta kintu twavuga tumuzi ho kidasanzwe, tumuzi nk'umuntu ugendana na mukuru wacu igihe cyose babaga bari kumwe nk'inshuti. Nta kindi kintu tuzi pe kuri Chantal, twavuga ngo turamushinjije bangana gake, ahubwo twamufataga nk'inshuti. Chantal yari umukobwa cyangwa nawe yari uburyo yabyaye? Umva amakuru ya Chantal ntabwo tuyazi neza, kuko si uwinaha, yaje aje mu kazi. Ibyo ko yabyaye ntabwo tubizi, kubona ari umukobwa ukuze yaba afite umwana ntabwo tubafite amakuru ahagije, barabivuga ariko ntabwo tubizi, nk'uko twe tuzi uwacu kandi yanamugendanaga akamujyana no kwiga. Hari umugabo bashobora kuba nakeka bari baziranye bakavuga ati bashobora kuba ari we bapfuye, kuko burya abantu bakundana igihe bashobora no gukunda umuntu umwe, icyo kintu nta kintu kiziho. Umva bavuga ko hari umugabo wari uhari wanahagenze kuri uwo mukobwa, ndetse na polisi ishaka kumushakisha ngo imenye uwo ari we, kuko umva iyo umuntu yinjiye ahantu atazwi
ndetse bavuga ko uwo mugabo yitaga ngo ngo yitaga padiri. Njye ariko nabone nari ntaramubona, ariko abaturage baramuzi cyane n'ubuyobozi bwari bwaramuketse kujya no kumushaka buramubura. Uwo mugabo rero wagendaga kwa Shantari, uwo niwe tutabashije kubona ngo tumenye ngo aherehe, tumaze n'amakuru niba aricyo abiziho. Yaba yaraziranye na Monika? Bari baziranye kubera yuko bavuga ko Monika baziranye kuko yaraziranye n'uwo Shantari. Kandi uwo mugabo bose yarabazi? Yarabazi bose. Ntabwo imyirondoro imwe abashije kuyimenya? Ntabwo twashije kuyimenya, kandi ukurikije ibyo bavuga kuri uwo mugabo ntabwo imyirondoro igaragara neza. Urumva n'ubuyobozi bwagiye kumushaka butamushyira amakenga, arabacika rero ngo ntibabasha kumubona. Ntabwo tuyizi pe. Hanyuma ubu ngubu gutabara mutuye no mu bihe bibi, muri gutabarwa gute? Mparetse kuvuganira kuri telefone, barimo kutwihanganisha kuri telefone gusa, abandi bari kure, hari abarimwe bacu bari Kigali, hari abari mu ntara hirya no hino, ni kuri telefone. Abandi ni abavandimwe uri kureba ahantu ba bugufi. Nk'ayo mukuru hari indwara yigeze agira se idasanzwe yatuvuga ati ishobora kuba yenda ariyo yagarutse yatihuta urakoze? Ya Monika nta ndwara idasanzwe tumuziho, ntayo pe, ntayo yigeze agira. Ntiyize arwara ngo ahere mu nzu, ntiyize agira ikibazo runaka ngo tube tubizi ngo dufite ikimuga cyacu none cyagize ibibazo kirahungabana, ntayo ntayo yagiraga pe. Gusa hari umuntu ukunda gusenga, ntekereza ko n'uwo nguwo uko babanaga bumvaga basa n'abari mu bintu byo gusenga, yakundaga gusenga cyane. Ntekereza n'umugabo umwe nahoze mbabwira yaje yiyita umubwirizabutumwa padiri, kupadiri ngo misiyoneri. Ntekereza ko ubwo kuko asa n'uwabinjiriye nk'umuntu nk'abantu yabonye hari basenga, niko njye nabitekereje kuko yakundaga no gusenga. Naho ku kijyanye n'ikibazo cyo mu rugo nta na kimwe. Urumva yagiye kuba mu rugo rwe n'ubundi nk'umubyeyi ukuze, umumama ukuze, umuntu unduta imyaka 47, ufite umwana w'imyaka 10, ni umwarimu, yagombaga no kwibeshaho akitunga akiyobora nk'umuntu ufite umwana, nta kibazo gihari. Yabaga mu rugo rwe rwose. Ntawe peyereraga umwana we gusa bakibanira nk'uko twabibabwiye nyine, yagira aho ashaka kugana agasiga umwana we muri famiye. Nitwa Sibonio Jean Claude. Wenda nk'uko mubibonye biragaragara kandi biranumvikana ko ntabwo waba wagize ibyago ngo wabuze umuntu mu buryo butunguranye nka buriya ngo bireke kukubabaza. Mushiki wacu yitabye Imana. Mushiki wawe? Yego. Yitwa nde? Yitwa Uwimana Monique. Hanyuma amakuru y'urupfu rwe yumvise gute nk'aho musaza we? Niyo mpamvu nkubwiye ko bitunguranye, kuyamenya nyine byadutunguye ko ntabwo yari arwaye, mbese nta kibazo yari afite. Kuko wenda nkanjye nubwo tutabanaga mu nzu, ariko abo bari kumwe mbere y'uko apfa twagerageje kubabaza batubwira ko nta kindi kibazo yari afite. Ngiye mu kubimenya rero nanjye byantunguye kuko nabimenya ari n'abandi bantu bampamagaye bambwira ngo ningende ngereyo ndebe uko bimeze, kuko naho yapfiriye siho yabaga. Yapfiriye hehe? Nk'uko mwabyumvise ndakeka wenda mwaje mufite ambaye makuru makeya, nubwo natwe nta menshi dufite kugeza ino saha kubera ko inzego zibishinzwe nizo ziri kubikurikirana. Ubwo nyuma yaho tuzamenya uko byagenze cyangwa icyo cyavuyemo, kubera ko nta ahantu yaguye ni umukobwa w'inshuti ye nyine bari inshuti mu buzima busanzwe baturanye. Avuga ko yagiye kumureba kuwa gatanu nimugoroba mu masaa 2 saa 2 n'igice gutyo.
amubwira ko ngo yamushaka ngo aza mubwire ariko akamubwira ngo ya akatubwira tubwiye ko ngo yaje afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu nda ngo atakamunda ariko bitakanganye ku buryo wawe yabonaga ko ari ibintu byashobora kumwica hanyuma rero mu kuza kubona ko bikomeye nibwo ngo yatangiye kujya guhamagarira umuntu ngo aza kumutwarira amutwarire kwa muganga umuntu utari wo muri famiye nyine natwe niwe waduhamagaye ikibazo twagize na n'ubu kiduteye urujijo ari nacyo inzego zishinzwe ziri gukurikirana ni mbese ntago tuvuze ko umuntu atapfa byapfa byo ni ibintu bisanzwe naye yagupfiraho ariko ukaba uvuga uti yapfuye wenda bigenze gutya kuko ntago yari impanuka impanuka burya niyo gutwara umuntu mutanaganiriye atanakubwira uti ndumva umutwe undya cyangwa ndumva mbabara wenda mfasha muri ubu buryo urumva rero nk'umuntu wari kumwe banaryamanye mu gitanda kimwe twashaka kumenya tunamubaze ni iki umushuti wawe yazize byagenze gute kugeza na n'ubu nibwo ari kutubwira ko nawe ntabyazi bikatuyobera rero niyo mpamvu ibintu nk'ibyo nyine tuke ntago tuzi iperereza cyangwa ibindi buryo bwimbitse nk'abantu batabigize umwuga twabihari inzego zibishinzwe dutegereje kizavamo iyo nshuti ye wari usanzwe yizi wari usanzwe uzi ko bagenderanirana urabona ino wenda ino karitsiye cyangwa ino miriye ni ahantu hatoye ndamuzi ndamuzi cyane so wenda si cyane kuko nta atari inshuti yanjye ariko ndamuzi kumumenya ngo uyu ni kana kandi ndamuzi abakobwa b'inshuti babanaga yenda bagenderaniraga ariko nkawe musaza we wumva hari ikintu kidasanzwe ko bashobora kuba bari gupfa ntacyo kubera ko ntacyo nzi pe ntabwo najya kuvuga ngo hari ikintu bari gupfa kuko nubwo bakoraga ibintu wavuga ngo ni nk'umwuga umwe akazi k'ubwarimu ntibakoraga mu kigo kimwe mbese nta kintu kindi bapfa ntacyo njye ntekereza kuko ntacyo najya kuvuga ntacyo nzi pe mu gihe wenda wabasha kubana na Monica mu rugo nka mushiki wawe bo Monica ni umuntu nyine akundaga abantu bose ntabwo mbivuga kuko adahari nawe cyangwa n'abandi bamuzi umuntu w'umutesi kwa umuntu w'umutesi ni abantu ubona wenda ko abantu bose bakundana nta mutima mubi kubona ko abantu bose bamukunze cyangwa nawe akabakunda kandi nta kindi kintu kidasanzwe muzi muri ino minsi yenda abantu bari kuguma mu rugo ariko se nta makuru mwari mufite yandi y'uburyo hari ahandi yaba yaragiye ashobora kuba yenda ariho yavanye icyo kibazo bo urabona muri ino minsi twese kubera ingamba zafashwe zo kwirinda icyorezo kitwugarije ntabwo twavaga mu rugo urumva no gutekereza ko umuntu yagiye ntabwo wabitekereza kuko twese tugumye mu rugo ntabwo rero wajya no kubi niyo mpamvu nkubwira ko byaradutunguye iyo tujya kuba tuzi ko ari aho yagiye twaguhenda kwari guhera aho ngaho ariko aho tuzi yari yajya ari naho yaguye twamusanze nta handi wajya kubariza wowe muheruka kuvugana ryari umva abantu baturanye umuntu muturanye hano urabona nubwo wenda turi mu icyo gihe cyo kuguma mu rugo hariho ukuntu ujya kugura akantu wenda ukaba wahura nawe mu nzira njye ntabwo twaheruka guhura ariko nk'umuntu umwana wo mu rugo ukunda kujya gukamisha yambwiye ko bahuye kandi abona nta kibazo mwumva ari nko ku wa gatatu nta gihe cyari gishize nikiwibukira kuri Monica nikiwibukira kuri Monica mushiki wawe buriya abantu babana cyangwa se babanye hari igihe mwavuga ati yari akize umwihariko ni ikimwibukiraho nka mushiki wawe Monica ye ni wa muntu wakundaga abantu ibyo nk'uko nabikubwiye nubwo navuze ngo ubutesi ntabwo ari bwa butesi bwo gupfusha ubusa
nyine ubona umuntu nk'icyana kigikwabo nk'icyana kigitesi cyana kikundira abantu uri sociable so nago ni byinshi ariko kano kanya nta ntakindi nabivugaho Claude hari uburyo yenda Monica yaba yaraziranye n'abagabo bikaba ariyo ntandaro yenda yatumye bapfana ntuza na Chantal iyo ngeso yo kumva ko yenda yashobora kuba yagenda mu bagabo wari uyimuzeho ntamubeshye pe kuko nawe ni umuntu mukuru arananduta kwa umuntu mukuru rero ukuruta kujya no kumenya utwo burya kenshi aba basaza b'abantu bakunda kwita kuri ba basiki babo batoye umuntu mukuru uri macwa inafu niyo byo bintu byaba bimubaho ntago nabimenye kireka mbimenye wenda ari ikintu gitumye mbimenya runaka ariko ntacyo nayo narabonye uri mu rugo ajya kwa uwo munsi kwa gatanu uya arakana arakana bari bari kumwe ariko yarabuze hari undi muntu petit frère wundi bari baturanye niho yakohereje nyine akagira ati genda uburi hari ya yabazanye yabazanye ndi bugaruka kugereza ntabwo biza ajya kuva mu rugo nimba hari umuntu wari uhari umuntu kuva mu rugo aho waba kugeza kano kanya nta ahandi hantu ntajya kubaza ibyo bintu kuva navaho yaguye nagarutse mu rugo n'ahandi nta kindi kintu n'ahandi bakora ufite ubwo nyine bajyanye umurambo kuwukorera otopsi kugeza bizava ubwo ntacyo kano kanya ntacyo twahamya kuko ntacyo tuzi iyo tuba tukizi tukavuga twakibwiwe n'uriya yaguye aho yaguye bari bari kumwe ariko kano kanya ntabyo tuzi kuko ntabyo yavuze rero igikurikiyeho ni ukumenya amakuru yavuye mu bizami bizakorwa